Sadu, kuki utarwiye ufata umwanzuro wo kujya mu rugo rwawe ubundi ntabwo nabikora ntabwo nabikora nakubwiye ko ari ibintu ngomba kwicara nkatekerezaho mfite amafaranga tubo ntabwo bibona cyo mpamagaye igiteraganye uko ubwo narinje nyinara gucikamo kugwerera none Sadu bugiye kwerekera none yarara mu mukoki yarara he njye ntabwo tubise nda ikintu ngiyewe ntekereza niki shobora kuba wenda uwayikuta ubusuragi ugiye kujya ese basi ntago mbizi ubwo nyina aho nerekera naho ayimana izatuma mba naho ntako nse wagiye kugwagiye ku mu rugo rwawe iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent Necereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me come to me je t'aime trop nalinga mingwana manzi na innocent nukurinda bashimiye mwahisemo neza nukuri murabibanye Manzi na Innocent songa mbere turabashyigike. Oye cyana ikibazo riga ntago ari ikibazo cyo kugira wange. Ikibazo n'ukunsohora gutya baba mana nyine. Je ntago mbizi. Je ntago mbizi nge bambwiye ati nze musohora. Mbonye umuntu aza aramurutira ibintu byose arabisohora bishyira hanze. Ikindi sinzi. Je nanye ntago mbizi amafaranga y'inzu yawe waruska kibazo ari amafaranga. Ntago ikibazo ari amafaranga rwose. Nge sinzi aho ibi byose bivuye. Ntago mbizi aho bivuye pe. Kuberako ngewe nkeka ko wenda ari ubushin wari wanyishyiriraga ino nzu yanze kwishyura ntago mbizi nge niba yaranze kwishyura cya byaragenze nge mbonye umuntu aza ansuramo gutya gitaraganyanwa none se wamugabo wowe gusohora umuntu mu nzu gutyo ujugunya ibintu hari aho zisuri gukubita hasi kandi ngibyo Yarara mu mukoki yarara he nje ntago tubise nda ikintu ngiyewe ntekereza niki shobora kuba wenda uwayikodeshaga atishyuye wenda nicyo ntekereza nubwo wenda bidashobora kuba atari byo batumye n'amakuru so urumva ngiyewe nta kundi mwarimu twenda twanjye two hejuru naje ntwambare undi nigende ubusuragi ugiye kujya ese basi ntago mbizi ubwo nyina aho nerekera naho ayimana izatuma mba naho ntako nse wagiye ku mu rugo rwawe ntago byoroshye ushize sinabikubwiye se yego ntago byoroshye na nubu ndacyashakisha ndiye ko nabona amafaranga yo kugura ibyo na urabona iyi matera niyo nakuye mu rugo ni nako bampaye iyo naryamagaho ntayo bampaye ese ubu koko nyaa Ibi ngibi uko ubizi neza suzi kandi ibyo navanye nagiye mu rugo nkajya gukora ibi ngibi byose rero nibyo banse ahubwo se kwa mabasi batyaguhaye n'ibiki byose uzajya wogera mu ntabwo mbizi gusabangire neza kuko ntese nubonye ukuntu n'umuntu atukubise hasi n'amabasi saba yatumenaguriye
Ese wa mugabo we bikoresho bye byose kutabimuhaye ibimbuka ibi ngibi birahagije. Ibira no si ibi kwambe muhaye ni impu. No si ibi. Ibindi yazaje kaza mu mazi atemba sibi. Nyasha ngo twa yatangiye kare duhana. Kina hageze nge. Ni nkovu ku maboko. Ndi kubibona. Kwatangiye duhana cyane. Avuga ko ngomba kuhava nta kintu nzanye. Nta kintu nzanye. Angirira ma izo muvuga mereza kano ngo nazanye. Kano ubona kaboze ka kangaka ndakabona. Uri kumva? Yego. Ni zo muwangire. Bari bamubwiye ko nta kintu na kimwe ndi busohore mu nzu. Ndi bugende amara masa. Turwanye nshaka ibyanjye na n'ubu simbibonye. Nu ești omul care va găsi deșeuri în zona aceea. Dacă faci eu ca copac, na, cu banat anjia gătită, va muga angaja să mă duci la rug. Ei, nădie cu toți bisericii. A gătu ca gătu. Exemplu, anuca nu teza, adică găte, na muza ni aba fumum rugo, na ni jaba zani si na navizi, va si zimi hamuro, va si zimi chine bici, ni imanu chira biza bivazo, ane dore na rinze cu imanu chira anzani honi bine. Romva rero kandi kure ahantu kure cyane aho ntazanahura nako none se intandaro yo gusohorwa mu nzu uko ngiye ndi kubibona ubu ngubu ntagashobora kuba ari yingi yuko wenda atakiri kubasha kubona ibyo yabonaga cyangwa se ubujyo mwaganiraga mu bukaba bwaratandukanye kubira wakoraga wari wararuzwe stile urakize ubu munsi ubu ngubu kuba abonye ukize cyangwa se ubonye ibyo yatekerezaga kuri ibyo ubivuyemo siyo ntandaro yo kuba agusohoye mu nzu gutya huti huti. So ubwo nanjye niko mbikeka yakaba yaba ari nayo ntandaro itumye biba koko niko mbikeka kubera ko mbere bitaraba nyine ataraza bari abaganga mu rugo byari bizima yego wabonaga ko ari bizima tuganira neza nta kibazo twari dufitanye n'imishinga iri imbere yego yari yarampangiye kuzankorera resto ariko nyuma y'umupfumu aje ibibazo byahise bitangira rero urumva nta zindi gahunda n'ingamba bimeze ubonye n'ibibaye guhamagaye ngo uze bikurikirane byose ubirebe naho nzajya wamenye nyine ko ninapfa ubimenye ninagiranye ubimenye nuko nyine nagiye wowe ushyireho telefone yawe tuzaturushaho kuganira ntabwo yaherukaga kuguhereza amafaranga se ngibuze yo kwifashisha ntabwo yaherukaga rwose habe na gatoya wabonye ko n'iriya kesi ya fanta nakubwira gusobanuye ko ari umuntu wanyoherereje amafaranga duke duke genda nongeraho duke kesi ya fanta iraboneka njya gusaba imbabazi urumva rero nagiye nyine sinzi aho ngiye kwangarira he imana ishimwe ubwo ngiye ndi muzima kandi imana ishimwe ubwo banyirukanye n'abantu bose bari babireba. None se Sadu kuki utarwita ufata umwanzuro wo kujya mu rugo rwawe ubundi ntabwo nabikora nakubwiye ko ari ibintu ngomba kwicara nkatekerezaho mfite amafaranga yego magaragara nkajya kugura ibindi matera nkagura ibintu nyine natwaye mvanye yo nkabisubizayo ubusaka gashwambari niko najyana yo kutambe akangiye nko kukarambura ahantu munsi y'ibitahantu wenda cyamwishyamba nge nkarambika we musaye yacyacya ebaba we Sadu ntago naguherekeza rero kuko sinza ahantu giye gusimana ibane nawe sibyo urakoze cyane nako sa ugiye turi kumwe we telefone yawe ntuyikure ku muronko ndajya nkomeza nguhamagare bantu mudukurikiye musengera ura muvandimwe murabona ko ibintu byageze none iwandabaga byakomeye so rero mukomeze mudusengere ndetse mubane nawe nanabibutsa ko uramutse ufite ibyo wagurisha cyangwa se ushaka kuba wagura hari website nziza cyane yizewe jya kuri Google wandikemo www.akadomo.com
duhahirane akadomo.com ni website nziza cyane ushobora kugurishirizaho cyangwa se ukaguriraho ibintu byose wifuza. Ushobora kugurishirizaho ibikoresho bya elektronike, ibikoresho by'ububaji, ibikoresho by'ubwubatsi, ushobora kuguriraho imyaka, imbuto n'ibindi bintu bigiye bitandukanye, ibikoresho byo mu gikoni, ama TV, ibikoresho byose bya elektronike. Ikintu cyose wakifuza ushobora kukigurira cyangwa ukakigurishiriza kuri duhahirane akadomo.com. Mukomeze mudukurikirane neza, ibintu bigende neza cyane. Rero njyereka nsubire mu rugo, wenda ninjya no kwa Innocent, njye kumubwira ko umugabo we bamwirukanye mu nzu. Nimba hari icyo twakora tugikore, gusa mukomeze mutube hafi, murakoze cyane.